umutagatifu uyu munsi. Sobanukirwa n'ibirari byanyuzwemo n'izo ntwari, Uhoraho akabishimira, none bakaba bamushagaye ijabiro kwa jambo. Kurikiza urugero rwabo, maze ubere isi urumuri rukwiye. Umutagatifu uyu munsi ni ikiganiro cya PACIS TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda. None turi tariki ya mbere nzeri, dutangiye ukwezi kwa cyenda. Muri uku kwezi ahanini tuzagaruka cyane ku bamarayika barinzi bacu. Abamarayika tubabona hose muri Bibiliya, mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa gatandatu umurongo wa kabiri tuhabona abaserafimu, naho mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli umutwe wa cumi umurongo wa cyenda tuhabona abakerubimu n'ahandi henshi cyane. Abamarayika kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe bagaragara ari intumwa z'Imana ku bantu. Hamwe bazanye inkuru nziza ku muryango w'abana b'Imana, ahandi baza baje gushyira mu bikorwa ibihano Imana yageneye abantu, ariko bakaba ari n'abarinzi bacu banadutera imbaraga mu kwiragiza Nyagasani. Abamarayika bakuru barimo Mikayire, Rafayeli na Gaburiheli tuzabazirikana kujya 29 z'uku kwezi. Ariko muri rusange mu buzima bwacu bwose dushishikarizwa kubiyambaza, kuko biteguye iteka kutwumva. Nimuke rero tubiyambaza iteka, kandi tunasaba inema zo kwakirana umutima unyuzwe ubutumwa badutumwaho mu buzima bwacu bwa buri munsi. None turi tariki ya mbere nzeri, turahimbaza mutagatifu Yebure Mikayire uwahowe Imana. Turahimbaza na mutagatifu Verena umubikira. Ni kuri abatagatifu tugiye kugarukaho. Tubahaye ikaze. Mutagatifu Yebure Mikayire akomoka muri Ethiopia, ariyo Abisiniya. Ubukristo bwahageze ahagana muri 400 bo hazanywe na mutagatifu Furumansi, umwepiskopi wa Abisiniya yagenzurwaga ariko n'uwa Misiri. Aho kiliziya ya Misiri yobeye ikigishwa ko muri Kristo harimo kamera imwe gusa, kiliziya ya Abisiniya kuko itari ifite uburyo bwo kwigerera i Roma, iyoba nayo buhoro buhoro ikurikira iki ya Misiri muri ubwo buyobe. Ahagana mu mwaka w'1800 abasaserdoti gatulika baza muri Ethiopia kugerageza kugarura abakristo baho mu nzira y'ukuri. Gutegereza icyo gihe cyose nuko ahagana muri 1800 abayisilamu bari barigaruye Afurika ya ruguru yose. Abanyabisini yababura rero uko bashyikirana na Roma, kuko amayira ajyayo abayisilamu bayafunze igihe kirekire. Byongeye Misiri nayo yari yarahanaguwe mu bukristo nabo bayisilamu. Abanyabisini yabo bananiye ingabo za Muhamedi bakomeza kuba abakristo b'abayobe, ariko bitari bya burundu kuko bakomeje kugira amasakaramentu n'abepiskopi. Hari aho ndetse abasaserdoti n'abepiskopi bakomeje kuwubuhabwa ku buryo bukwiye, nubwo kiliziya ya Abisiniya yigishaga amahame yaciwe na kiliziya y'ukuri. Igihe rero abo bapadiri gatolika baziye kwigisha muri Abisiniya, basanze igihugu cyose kiza ubukristo aribwo cyemera gusa, ariko cyarayobye ku mahame make. Abo bakristo bitwa abakobuti. Yebure Mikayire yabavutsemo, apfa ijisho rimwe akiri muto, yihatakara ariko kwigira ubusasaridoti ndetse n'ubumonaki bwa kiliziya y'abakobute yamubyaye. Cyakora
Imana yamuhaye kare umutima wo kwitoza ubutagatifu n'ubumenyi bwa teolojiya ishyitse. Abakobute n'abahanga kenshi mu idini yabo. Yebure Mikayire nawe yabyirutse yanga ubuswa mu by'Imana. Rimwe ndetse ahura na Musenyeri Yekobisi w'umugaturika ati abagaturika ko muri abaswa waje kwigisha iki iwacu. Musenyeri ati ubudafite amaso yombi ukamenya ko ndi umuswa. Yebure ati ndi kajisho k'umubiri naho wowe uri ka roho kuko uri umugaturika. Hora rero. Nyuma ariko aho bamenyaniye neza Musenyeri amwemeza kumuherekeza i Roma. Yebure Mikayire abonana na papa. Byinshi by'ibinyoma bari baramubwiye ku bugaturika ahava atakibyemera. Hanyuma ajyana na Musenyeri Yekobisi i Yerusalemu. Asanga mu madini yose yiyita ya Yesu abagatolika b'i Roma aribo bahifashe neza by'abantu bihaye Yesu. Asanga abamunake n'abasaserdoti gatolika bahari ari abahanga cyane muri teolojiya kandi rero babifatanyije n'ubutagatifu nyabwo bushingiye ku bupfura buzima bw'abantu. Asanga n'abasaserdoti n'abamunake b'iwabo bahari aribo baswa muri teolojiya ubageranyije n'abagatolika cyane cyane. Asanga besi Yesu Kristu yubahwa mbere na mbere i Yerusalemu n'abagatolika. Nuko biramunyura. Amahamwe amwe yari yaragiye ajyamo impaka n'abagatolika bakamutsindira ko ari abakobute bayobye, aho agarukiye iwabo agerageza kuyahinduza abepiskopi be. Umwe amwemerera gato, undi aranangira rwose. Uwo wanangiye agira ububasha ku mwami wategekaga Yebure Mikayire. Nuko Musenyeri Yekobisi acibwa mu gihugu nawe, naho Yebure Mikayire arafatwa. Afatwa ariko amaze guhindura cyane cyane abamonake bakomeye bo muri Etiyopiya. Nawe kandi yari amaze iminsi yemewe bugaturika rwose abwakiriwemo na Musenyeri Yekobisi. Nuko abasaserdoti n'abamonake b'abakomite bemeza gutesha Yebure Mikayire ubugaturika, ariko bibi by'ubusa. Bamugirira nabi cyane ku buryo bukabije bimara iminsi myinshi. Nuko aho bigeze yicwa n'izo nabi zose ku ya 28 Kanama mu cya 855. Yebure Mikayire yakuranye umutima ugororotse kugeza apfuye. Nta munyambwenge icyo gihe, nta mugabo nyawe, nta muntu w'Imana rwose utaramutangariye kuko ibyo byose yari yarabihawe n'Imana. Yebure Mikayire ni urugero rw'umukristo udahemuka na rimwe kandi uharanira ukuri muri byose. Ni Papa Piyo wa 11 wamwanditse mu gitabo cy'abahire mu kwezi k'Ukwakira mu cya 1926. Mutagatifu Verena umubikira duhimbaza none yavukiye ahitwa Tiberiyadi mu Misiri ahagana mu kinyejana cya 3 muri ibi bihe turimo. Akaba yaravukiye mu muryango ukomeye cyane. Amaze gukura yahise ahabwa mutagatifu Keremoni ngo amwigishe. Ni nawe waje kumubatiza nyuma. Mutagatifu Keremoni yabaye umwepiskopi w'ahitwa Neropolisi. Mutagatifu Keremoni umwepiskopi amaze gupfa, mutagatifu Helena yaje kujyana n'abandi bakristu berekeza mu Misiri yepfo, ariko ku ikarita hagaragara ari mu majyaruguru ya Misiri ahari umutwe w'ingabo z'abakristu maze bagumana nazo. Ndetse bidatinze izo ngabo zambuka inyanja ya Mediterane zerekeza Imirani mu majyaruguru y'Ubutaliyani. Mutagatifu Verena na bagenzi be b'ababikira mu gihe bari aho Imirani nibwo bamenye ko za ngabo z'abakristu baturukanye mu Misiri zahowe Imana ziri mu Busuwisi bw'ubu, zikaba zari ziyobowe na mutagatifu Morisi. Nuko mutagatifu Helena umubikira na bagenzi be bahita berekeza ku kanya mu Busuwisi ahitiriwe n'ubundi mutagatifu Morisi wahowe Imana. Bivugwa ko ari mutagatifu Verena umubikira na bagenzi be bashyinguye mutagatifu Morisi na bagenzi be bahowe Imana. Nyuma y'ibyo mutagatifu Verena yagiye mu buvumo kwihererana n'Imana wenyine asenga kandi yigomwa cyane. Nyuma nibwo abandi bakobwa bamusanze muri ubwo buvumo bitagatifuriza hamwe nawe. Mutagatifu Verena yaje guhabwa ingabire yo gukora ibitangaza bitandukanye.
nyuma ariko yatumye afungwa n'umutegetsi ukomeye wako gace maze amushyira mu buroko. Rimwe Mutagatifu Maurice yaje kumubonekera aramukomeza rwose, amusaba kudacika intege na rimwe cyangwa ngo ateshuke ku nzira nyagasani yamuhamagayemo, amusaba no gukomeza ibikorwa bye byo kwita ku ndushyi n'imbabare zose. Mutagatifu Verena yaje kurekurwa n'uwo mutegetsi maze asubira mu buvumo kwitagatifuzayo wenyine. Mutagatifu Verena yitabye Imana ahagana mu mwaka wa 344 afite imyaka 95. Naha dusoresha ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Turabashimiye umunsi mwiza kubiziza abatagatifu Yebure Mikayire na Mutagatifu Verena umubikira. Namwe mwese ntore z'Imana mukomeze kugira umunsi mwiza. Mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu Maurice bisenge Imana naho ubutaha. Mutagatifu uyu munsi. Sobanukirwa n'ibirari byanyuzwemo n'izo ntwari Uhoraho akabishimira, none bakaba bamushagaye ijabiro kwa jambo. Kurikiza urugero rwabo maze ubere isi urumuri rukwiye. Umutagatifu uyu munsi ni ikiganiro cya PACIS TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda.